Yitwa Davis D, turi kumwe live muri studio za Fresh TV mu kiganiro Fresh Mix, ngira ngo uramubonye guhera ku rukweto kugera hejuru. Davis D, kuba uri umwifunzi, reka mbivuge gutyo, kuba uri umwifunzi ibyo ntago mbigarukaho. Aha, hanyuma muri isho ari ikintu twubatse muri isho n'ukwirekura, kugeza no kuri audience uraza kubyumva ibibazo bari bukubaze, nawe uze kwirekura uyu munsi. Uri umwifunzi ku myenda ariko ku magambo noneho wirekure. Ikaze Davis D, urakoze cyane. Umeze neza? Meze neza cyane, nashukuru Mungu. Nashukuru. Hanyuma Fata yari agarutse mu kwifunga kwa Davis D, tumuzi nk'umuhanzi uzi kwambara, ngira ngo n'ubushize twegeze gukora playlist, aha ngaha arambaza ati warda mbwira abahanzi bambara bakaberwa. Umuhanzi wa mbere waje kuvuga ari Davis D, akurikizwaho n'aba Social Mula ndetse n'abandi bahanzi. Ariko tuza kugaruka ku bahanzi nanone bataberwa, kubera ko show yacu twebwe ntabwo tujya duca hirya ngo cyangwa hano, tugenda gutya, tugendana muri bisi igenda straight kugera aho igiye. Hanyuma rero kuri uyu munsi tukaba dufite Davis D, turaza kuganira nawe byinshi cyane ku bijyanye n'umuziki wiwe, turaza kuganira nawe byinshi cyane nk'uko twari twabiteguje kuri radio ko tuza kuba tumubaza byinshi cyane muri iyi minsi 20 yari amaze hariya, naho araza kutubwiraho gato cyane kuko twagiye twumva byinshi, twagiye tubagezaho byinshi, twagiye duca amasengesho menshi agiye atandukanye, aho twavugaga ati musengere Davis D na bagenzi biwe babashe kuba barekurwa. Kuri ubu ngubu rero abakunzi biwe baramubona ahangaha kuri televiziyo, abenshi barabimenye ko babashije kuba bamurekura, abenshi barabibonye byarabashimishije. Yagize gutya asura n'indirimbo yitwa Itara, irimo amagambo meza yatumye abantu benshi cyane baba inspired. Among those people nanjye narimba arimo, kuko n'indirimbo numvishije numva lyrics zayo ku munsi w'ejo nayigarutse mvuga ati hari indirimbo yasohoye yitwa Itara, yaje gutacinga benshi cyane, nanjye mbarimo. Warakoze cyane kudufata kuduha inspiration, kuko hari abantu benshi cyane biheba bahise barebera ku ndirimbo wasohoye. Yego, harimo abantu benshi biriya bintu bibaho badafite uburyo n'abadafite uwo babibwira. Hari benshi nyine badafite icyo kintu nanjye aka kanya mfite nitumugisha cyo kuba naha message abantu benshi batandukanye, kuko harimo nkabona navuze iriya message neza akabona niwe yakubwira. Numva ko ni message iribaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uzi Dave, mu minsi ishize njyewe natunguwe na Warida n'urukundo agukunda, kubera ko ubundi Warida ni umuntu udaheza, ni n'umuntu gake cyane wakwereka muhanzi ashyigiki. Ariko twabaga turi hano dusengere Davis D, abafana musengere Davis D, urumva. Nanone najya kubona nkabona kuri platform zigiye zitandukanye abantu benshi bari bashyize amasengesho imbere, abantu bose bumva musengere Davis D, mu gihe ubundi abandi bastari ibyago nka biriyo byababayeho ubusanga bacirirwa imanza cyane cyane kuri social media. Wowe ni iriye tandukanira ubona umaze kubaka mu bantu ritandukanye n'abandi, aho kugira ngo gucire urubanza ahubwo bavati dusengere umusaza? Nkeka ko ari ikintu nanjye umuntu atajya yiha, ni ikintu utiha, nta nubwo ari ikintu pretending kuba cyo ngo bishoboke ko byakunda ko nyine abantu we ni ibintu nawe biba mu buryo utabuze. Ariko numva ko iyo usanze bimeze gutyo nyine nawe ntabwo ari ibintu numva namenya ngo mvuge ngo nabikoze gutya ngo ni system imeze gutya. Ni ibintu nanjye nahawe nkivuka buriya, nta nubwo navuga ngo naka kanya bibaye no mu buzima bwanjye bwa buri munsi mbere y'uko mba n'umuhanzi. Icyo kintu cyakundaga kungarukaho, sinzi umuntu ashobora kundeba nyine akabona ko wenda hari ukuri ndi gukoresha cyangwa hari uburyo nyine yashyigikira ibintu byanjye, yakumva ko ikintu cyanjye yagishyiraho umwanya ntanamuzi cyangwa ntanakoresheje foro cyangwa ntanamuhamagaye ngo mubwire gutyo. Nteka ko n'umugisha, ntabwo nanjye sinzi ukuntu bigenda. Ngira ngo nunganiyemo na fata burya abahanzi, umuhanzi uko abasha kuba yajya kuri stage agaperforminga cyangwa yasohora indirimbo ziwe, n'imyitwarire ye irakonta, na discipline ye irakonta. Uzasanga umuhanzi afite impano, azi kuririmba, azi guperforminga, asohora indirimbo nziza pe, ariko afite discipline mbi. Ya discipline mbi nibamufunga banamujije ikintu atakoze, abantu bazamuhereza ya image.
bazamuha ya image imbi kubera ko niyo discipline ye yumva yuko discipline yapfa yarafashe yabaye umustar ari abagore ari ugutuka abantu ari ukumva yuko yatuka abahanzi bagenzi be yumva yuko yashkwaza abandi discipline mbi burya ni defining discipline ni defining umuhanzi so kuba yarafunzwe twese tukavuga ati musengeye Davis hari abamuzi muri image nziza hari image nziza twari tumuziho tuvuga ati nyamara uyu musore ararenga nubwo ibingi bibyamubaye hariko mu buzima busanzwe asanzwe yitwara gutya babimeze bitanga uko mbono ribize kuri telefone ikaze cyane ariko ikaze turaza kurigarukaho ngirango ikaze turaza kurigarukaho tuza no kubaza tubaza duke cyane tujyanye nibyo yagiye acamo miss 20 gera kuri 25 ari inyo nza kugarukira kuri ikaze ndi kubona abantu benshi bari kuza nyuma y'indirimbo bo twahise tujya Dubai dusubirayo uburyo hewa bwinshi tuvuga tujye gukora pause Pause za kuza irasohoka ntego nange ndi mu bantu bahagaza hanga ku televiziyo nkavuga ati ndirimbo nziza cyane ya pause turapozinga tubaje kuba twa enjoying indirimbo harimo akantu abantu benshi cyane bavuze hati karakanuka muri dilemma hanyuma nabonye karabaye like buri muntu wese yakavugagaho Davis yasohoye indirimbo irimo akantu ko muri dilemma sinzi imbo watubwa urujije watubwira ati nimba ariko nabitekereje nimba ariko kanjemo gutyo gusa nimba natekereje indirimbo ya bakeni nkavuga ati reka mfe kugashiramo ari ya mahiti ya kiriya gihe rero hari utuntu twagiye dukurwamo tuba nka instrumentale zizajya zikoreshwa no mu zindi ndirimbo so nka kari akantu ko muri dilemma kari mu ndirimbo nyinshi ntashobora kubara hari indirimbo ya Mr. Easy hari indirimbo y'umuhanzi wo muri Ghana bita Prince yego ni nyinshi cyane numvise indirimbo nyinshi cyane gakoreshwa usibye nako ngako gusa naguhereza urugero another man food is another man poison go so na instrumentale na kajambo kabaye nka instrumentale yikiriza yego yikiriza indirimbo so waririmba akakahita kaza mukakwikiriza so ni uburyo bwo gusharinga iriya style yabari ya bakoze umuziki imbere bari abakuru bacu bakoze umuziki imbere twese twirefeyeho nta muntu utari refeye kuri uriya muziki so rero bigatuma ibintu bakoze kiriya gihe biba nka sirige igomba no gukoreshwa muri showbiz iki gihe hanyuma Davis uri umuhanzi mwiza kandi abahantu bakunda cyane bakunda n'indirimbo zawe umaze gukora indirimbo nyinshi cyane zakunzwe mu Rwanda hanyuma icyo twakwibaza ntabwo uri umuhanzi wavuga ati ngiye kuba nasinya ntabwo abahanzi benshi mu Rwanda turabona bari gusinya big contracts n'ama companies agiye akomeye kuvuga ati ndabasha kuba nashora miliyoni zigera kuri 20-30 nge Dubai nyishore mu muziki wanjye umaze gukora kandi indirimbo zihenze turi kubona videos zihenze kabisa ariko twibaza ese Davis izi ndirimbo zihenze gutya na YouTube channel zacu kuko zitagrowinga nko muri East Africa nkuko tubona zigrowinga ese we ni wihe buryo ari kubigenza muko n'abandi bahanzi bitinya kuvuga ati ngiye wongeye gukora video ya mbere ya kabiri ya gatatu Dubai kandi video zihenze kandi zirimo n'ibintu bihenze cyane ese Davis nkawe ibanga ni irihe ryo kuvuga ati ngiye wenda gukora ya mbere nongere subire inkore ni ya kabiri izo projects zitaragaragara Davis nago turakubona ugiye gusinya nka contract ya miliyoni 50 hano mu Rwanda ibanga nta rindi nuko bira bintu narabirose kuzabikora yego nifuje kuzaba kuri ureba ukavuga ukakareba nka wa Mario wa kera ukareba Chris Brown ukareba nyine iriya lifestyle yego nifuje kuzayiviva uko byagenda kose nifuje kuzayiviva ntarana abantu umuhanzi nifuje kuzayibamo ntarabana umuhanzi so ibintu byose rero bituruka ku nzozi ntago wagera ku kintu utaragize inzozi zacyo kitarana kugize mu mutwe cyane hatari kubundi niryari nzicara muri jet bana niryari nzagenda muri Bugatti so ukareba nyine ni nk'ibintu ni nka movie y'ibintu ni nk'inzozi barifu ni igitabo cy'inzozi za warifuje kuzabamo so rero iyo ubonye ubushobozi ntago ari ngombwa ngo urindire ngo bikorwe ngo na income wazanye kuko ndebye nka urebye nka hariya
ibyo amaze gukora iyo income ya biruta igihe nari kuzayari yari kuzaza ngikora videos ina so no kuvuga income noneho nijya kuzizeza izaza iruta iyo nakagombye kubona nkiri hano mu Rwanda so rero no kuvuga nta mu gihe ubonye uwo mwanya ibyo bintu harabirose no kubishyira mu bikorwa biroro hanyuma reka duhindure chapitre Kevin Kade ndetse na Hitmana Thierry ukongeraho uyu muhitmaker turi kumwe kano kanya bari mu gihome ni inkuru zamaze iminsi 25 kakanya bisa nkaho biri kugenda bigana ku musozo Davis D nakwibaza ngo nubwo wende icyo kibazo ngiye kukubaza ubundi nyimara kumva indirimbo yawe yitwa itara nahise nyandastanding Yeah. Ariko nanone hari abantu baba badafite ubwo bushobozi bwo kumva ikintu ngabe yabasha gusesengura no gucengerwa neza na message nyiri indirimbo yakoze mu minsi 25 mu gihome feelings zawe zari zire feelings zanjye zari ari amagambo yumvishije mu ndirimbo ariko navuga ko ahubwo amagambo yambanye mu indirimbo yari kugira iminota 30 warinda mu gitondo yabimbwiye yambwiye ati fata Nubwa mbere mu Rwanda aba ba hitmaker bari kuri hit kano kanya yifashaga gukora indirimbo y'iminota 5 n'amasegonda none na uravuze ati ahubwo byambanye bigufi ari giye gukora inzayirwa bro eh ntago yari inzayirwa ari bavuze inzayirwa no kandi usanga zitumye yeah. mutamenye yeah. Numvaga numva nabishyize mu byonge nkora ariko iyo biza no kuba filime byari kubasaba ariko nari mfite byinshi byo kuvuga mu hariye ariko iby'ingenzi byose birimo hariye kuko nk'uko wakwiga ikayo ya densa page uri buza gusubizamo iby'ingenzi bikenewe so birimo hariye byose ni iby'ingenzi definition nziza cyane wa munga niyo umuntu afite examen ushobora kwiga registre tureke kwita desan page registre yose kandi mwari maraza gukora mu registre ebyiri za biology ndurugero gasanga ufite registre ebyiri za biology ariko musa mbere yuko ngusohoka mu gihome wabanje gukubitira abanyururu ngo asize ubakoreye konse bari abantu dusangiye ubuzima ntago numvaga ko nagenda ntabashimishije nanjye karanshimishije data malgré tout ibibazo umuntu arimo muri gereza ariko no kwishima birakomeza reka cyane hanyuma Davis D ukimara kugerayo bakimara kukugezayo wumvaga ko ari ibintu bisanzwe uri bugende ukavuga ibyawe uko bimeze ukongera ugataha wumva yuko atari ibintu biri bugese ukimara kubona umunsi wa mbere Davis D urimo umunsi wa kabiri cyumweru kirageze urabona nta kintu kiri guhindukaho Wese utangira kwemera yuko bya bintu biri real cyangwa wabona ko ari filme gusukiri guko hi kirimo nkigeramo nyine bwa mbere byarabanje birancanga cyane so numvishije ntafite uburyo bwo kubihandoringa ndasinzira baryamye urasinzira neza ibitotsi biraza nta kundi nari nayindishwa nari mfite ahantu buduhabaza abagabo nari ni choice nari mfite usibye kureba uburyo nakwibagirwa kuko iyo wicaye gatoya n'iminota 5 yonyine yo kwitekerezaho utekereje byinshi uri guhomba yego byakubana bibi cyane so no gushaka ibitotsi uko byagenda kose ya hari ikintu mvuze wa mungani utekereje ko ufite byinshi uri guhomba kubera ko wari ufite indirimbo nshyashya wari ugiye gukora media tour ubwo gahunda zo zari ugiye gukurikira uz'akazi zari nyinshi zose zahise zihagarara hanyuma nawe mu gihome wari kumwe n'umujama wawe Kevin Kade mubana no muri rebe imwe ya incredible nakwibaza ngo ijambo ry'isana mutima mu magambo yose waganiriye na Kevin Kade amagambo yakubwiye hariya agiye kukubera nk'impamba y'ubuzima yaba hari mwaba mwaraganiriye kugera kuri iyo level ikintu yarambwiye ati sinzi impamvu buri gihe ugaragara nka innocent ngo sinzi impamvu buri gihe ugaragara nk'umuntu uri innocent so nakantu yavuze nyine atabizi ariko nyine nimba na mugenzi wari ukabibona ni uba wumva ko yafashe umwanya munini wo kugutekereza avuga ati by'umuntu nyamara ahantu hawe nyine ntago uburyo yahageze nawe ndi kubona
yukumva yaba yagutekereje hari kintu aba yatekereje kuri wowe cyane reka noneho rero kuri iyi case y'iminsi 25 mu gihome iminota dusigaje yo kuganira kuri iyo ngingo tuyiharire audience umurongo w'ubutumwa urafunguye 0733333025 hanyuma niturangiza kuva ku butumwa turaza no kwakira telefone 3 twumve namwe niba hari inyunganizi y'igitekerezo mushaka kutugezaho Hello, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warda wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome, Davis. Wallahi, turakwishimiye cyane. Allah yabikoze. Weho suciki intege kora cyane ni idi ikigali hanyuma yaravuze Davis turirimbira kantu gato kwitara haraza ubwo kwicamo thank you kunyakira itara turajyaho mu kanyu hanyuma ngo yaravuze tuyo musore arashoboye kabisa nakomereza aho ni pazo y'iruyenzi aze gutunganiriza kutuganiriza muzu kuri buretse tubanze tuce muri messages aze kutuganiriza ku kintu cyababaje cyamubabaje cyane ari hariya nyine icyo yasanzeyo kikamubabaza nashaka ko tugaruka kuri iyo ngingo ukuntu winjiye uko abantu bakwakiriye nk'umustar Davis wakunzwe cyane indirimbo zawe banumva yewe bantago bajye babura kuzumva kuba warageze ukabona babandi bantu barimo hariya nk'umustar ntago byakugoye ntago hari yajemo kunyuzura nk'uko byari bimeze aya buje na mu ndirimbo aranda bivugamo aho mvuga ngo merci passi kunyakira mu Kiyovu muri 40 so no kuvuga nyine icyo kintu kibaho icyo kintu kibaho ntago ari gihe icyuri cyari ntago kiba kikiri gukora so eh rero iyo ubonye umuntu guhereza icyubahiro cy'uko asanzwe akuzi akavuga ati reka kuri 40 turaraho nge nawe tirare niho nubwo tutayikwirwaho nkurinde kujya hariya hepfo ikaze mu Kiyovu kuri 40 ubwo ngo ngiye ma indi yange yari giye kuri 40 mu biryogo ariko nanone umva mu biryogo kuri 40 na hatandukanye no ku Kiyovu naho kongera ukaba ngo kuri 40 umuntu asanzwe araraho akayigwaho mu karara sabanura abadukurikiye 40 ni iki 40 ni matera simple ifite ubusa ya indi ya 40 akakandika abanyeshuri so noneho akagwa akakwakiraho mukabyiganiraho akagufasha no musaza kabisa ntako atagize ati nyine neza niwe muntu rero wandinze ibyo bintu byose byari kumbaho wenda ikindi numva cyantunguyemo nuko ninje nyine numva bari kunyita ifarasi ati farasi yaye ariko nyine ntago banyise ifarasi batambonye ahubwo bavu nubwo byari babivuze bivuye ku ndirimbo yanjye umuntu wese winjiyemo yitwa ifarasi ariko nyine byaturutse ku ndirimbo yanjye ariko ntago bari bamenye gusa basanga uwo bitaga ifarasi nyine niwe nyiri ifarasi n'ubundi niwe nyiri ifarasi ya man okay hanyuma ngo navuze ati mwiriwe neza imana ishimwe kubona Davis baramurekuye ati twara abasengeye na mugenzi we imana bakomeze bahereza umugisha ariko ingwa yaravuze ati Davis turakwemera cyane sana mukomere dutwike n'ingoma atitaye ku byamubayeho byose hanyuma ngo yaravuze ati Davis D ni kuri imana ishimwe ko nabarakurekuye hanyuma ngo yaravuze ati hello guys welcome back Davis D ese bushari we baramurekuye ari hanze ari kuvanga amasakaramentu tugiye kunyifatira n'ikinyarwanda what ati nitwa Rukundo nagira ngo mumbwirire uyu musore Davis Diko tumukunda kuko ari umuhanga cyane abantu badomagara kuri WhatsApp mutwihanganire kandi ni indwanyi kabisa kuva jail agahita nakora hit ntibisanzwe ako kantu nako turakagorokaho tubizi cyane muri ama West African countries tuvanye mu Rwanda ariko Jay Polly nawe yegeze gukora inuza avuye muri mu ishuri hariya irandirimba ariko nawe ubwe urabizi ko mu byo yapfuye na Badrama nawe yavuze ko ayanga yanakozwe bitandukanye nuko yabitekereza ntabwo yigeze igera kuri level nkuko ndi kubona ibimenyetso by'itara birimo birazamuka kubera ko indirimbo buri indirimbo isohotse icyumweru kimwe cyangwa se umunsi wa mbere ibiri uhita utangira kubona ntuza zayo hirya ku ma Snapchat ku bakobwa urabizi ukuntu muba muri kumansura mumeze neza views ukuntu ziba ziri kuzamuka comment ejo bundi narebye nko ku munsi wayo wa kabiri ni gatatu yagize comment 700
umunsi umwe within one day bita bikwereka uburyo nyine indirimbo irimo azamuka yati kabisa ndabizi abanzi banje bakanuye barakanuye bazi ko bindangiriye ati ariko mana mfasha iri tara ritazima itara wavugaga niriye itara navugaga ni kariyeri yanjye ni ibintu nagezeho bimvunye cyane cyane urabizi buri naje uburyo naje mu ndu mwana muto cyane ariko ndi kurwanira mu kibuga cy'abagabo ngomba kwiga kwihagararaho kugira ngo bino bintu mbigereho ba majoro umuntu yaraye ukaza ushaka produce cy'umweru cyose kigashira nta kintu aragukorera kandi uza buri munsi ugataha saa 7 saa 6 saa 8 za nijoro naduke yubonye twose kadukusanyiriza mu mashusho kugira ngo ukubona nyine aguhereze ka gaciro ushaka kazakubesha niyo mu buzima busanzwe waba uri umuntu uri aho ngaho udafite ikintu na kimwe ariko ukavuga ati ibyiza byose amafaranga yose nari gukoresha wenda nshimisha mushiki wanjye n'abavandimwe barumuna banjye nari gukoresha ninezeza reka yose nyakusanye nyakoreshe iki kintu ndabizi ko kizambeshaho so ukabona mu munsi umwe ibintu bigize gutye bya bintu byose maze imyaka wubaka byigizewe noneho byigize gutya wari ugeze igihe cyo kugira ngo unezezwe n'ibyo bintu nizo mvune zose wakoze nizo mvune zose wagize ibyo wanyuzemo byose ugeze ku rwego uri kuva ku mugabane umwe ukajya ku wundi ugakora amashusho y'indirimbo ubuzima bumaze guhinduka mfitaho mba heza sinkigenda n'amaguru so ukavuga ati nari ngeze mu gihe nari nkibikumva uburyohe bwabyo aribwo bigitangira so none biribiritse so ni ryo tara navugaga navuga nti mana ibi bintu narabirwaniriye mfasha itara ryanjye ritazima hano yeah. Nuza gukomeza uvuga cyane uraza gutuma amarangamutima y'abantu hangaha aza kumenekera hangaha kuri stage tuvuge bajye kuko ndikumva ari kuvuga mwareba situation y'umuntu nzi cyangwa wo muri famiye arimo hariya ahantu amaze kugera kuho yaratangiye kumva uburyo hari umwana yari kurya bombo fata reba nawe umunwa wawe ahantu maze kugutereka wumve noneho ejo bundi ngo nje kumva numve ati warde ngo wari daratwite urumva ni ibintu bibabaje cyane wari da gutwita nibyo bibabaje oya gutwita ntago bibabaje kugira umwana wo blessing hari arababaza mate nubwo ndi kuvuga ati amaranga mutima ye ashobora gutuma hangaha nicara nkarira show ikarangira nicara ndi kurira gusa kubera ko burya ntabwo ari byiza kubona umuntu atangiye kwinjira ngo ubuzima afata ukumva yuko hari indi stage agiyemo ibasha kuba yamwangiriza n'izina ibyiza nuko ahubwo Davis ari mu bantu bafite abafana bamukunda pe message kubona hano bikana kubaho ubeshyerwa yego atari n'ibintu wenda wakoze ngo uvuge ati nibyo koko njyewe nakoze ibara hano ndi kubona messages fata hano ndi kubona messages nyinshi zinyereka ko Davis D afite abafana bamukunda ntabwo ari indyarya abafana be hari umuntu aravuga ati yihangane nta nzira itagira inzitizi hari message zimwe zimwe ntari busome z'abamama nabonye z'abamama benshi cyane bashobora kukuturira noneho reka mukanya abantu kuri telefone mwihangane turaza kubaha umwanya reka tuganire ku kantu ka nyuma kugira ngo noneho tugere mu mwanya wa telefone nabashe kurekura Davis D natwe tuyikomereze n'izindi gahunda umuntu wese wafashije Shine Boy ndamushimira cyane Dris waranyambitse nubwo nari ndi gel nabwo nibyakubuje kunzana imyenda mu nyambike abametre bakuburaniraga bose wabateretsemo ariko ndashaka kugaruka kuri mugenzi wacu ukorera kuri platform za social media The Cut ubundi babalao ni umwe mu banyamakuru batavugwaho rumwe n'abandi banyamakuru abenshi cyangwa n'abahanzi abenshi bamwita umuntu uvuga ibyo atazi abenshi bamwita umuntu usutwa reka mbivuge gutyo uhubuka mu kuvuga abenshi bavuga ko arwanya industry nyarwanda ariko noneho Davis D ni wowe muhanzi wa mbere mu Rwanda ufashe umwanya ukavuga ati shout out kuri The Cut twinjire muri icyo kintu ubundi udusobanurire fresh The Cut abantu bamurebera mu ishusho ngo yo gutwika niyo shusho bamuzimo ariko The Cut ni umuntu n'umugabo ni umuntu w'umugabo pe niko njye n'ubwo buryo njye nabivugamo nkimara gusohoka naramubwiye ati se kuki wewe utagiye mu mujyi umwe n'abandi uvuge ubivuge kimwe n'abandi arambwira ati
ku bintu nka biriya biri sensible nditonda ntago ikintu kiri hariya negotiation yari hari yari imyaka 25 niyo deal wari uriho nicyo kintu cyari kugira so nkanje nk'umuntu uvuga ikintu kikaba ikintu abantu bose bafashe nkaho ari uko kimeze iyo nza mvuga gutyo nari kuba ndangije ubuzima bwawe so numva ko ari umuntu utekereza kabiri nubwo abantu bavuga ngo no gutwika ariko ibyinshi avuga burya biba ari ukuri avuga ibintu bya avuga abivuga muri ntuza yiwe muri systeme yiwe nyine yo kugira ngo icyo kintu kiboosting ariko burya bavuze ikintu kize abavuze ibintu by'ukuri ntago nari namumva ari kuvuga ntago nigeze numva avuga ibintu adafitiye gihamya ahubwo nuko abivuga mu buryo bwiwe so abantu bakaza kugira ngo nubwo buryo nubwo bwo kuvuga ibintu adahagaze Shineboy yabisobanuye neza cyane hanyuma reka twerekeze kuri telefone 5 turaza kugaruka dusoma message 3 duhita dusezera umwami w'abana ariko se Davis D ko hari n'abajama benshi byagaragaye ko bagukunda bo uraza gushaka izina rirebana n'abatipe gute bakuru umva umwami w'abana rirebana n'abakobwa cyane abatipe tugufa n'uraza kudukorera hari n'abari kusaba namba hano yewe I'm the man of people umugabo w'abana nibyo kumurongo wa telefone urabizi no kwirekura ikibazo icyo ari cyo cyose igitekerezo inyunganizi ushaka kubaza Davis D turi kumwe live muri studio za Fresh TV hello abana batangiye kumvamagara noneho bari mu rukundo hariya batemba kibazo ko telefone twayitabye Fresh TV hello telefone zimaze kuba ibyiri ubwo ngubwo nazo turi kuzibara imfabusa dusigaje zinde 3 hello Fresh TV Hello. Hello. Meze neza turavugana nande? Yego, hanyuma Davis D wamubonye? Ndumva nari namukombeye cyane. Yego, urakoze cyane kabisa. Davis D. Yego. Twadubene namba yawe ndatugahura wende. Namba bwo ngubwo nokujya kuri Instagram ye yitwa Davis D official. Wandebera kuri Instagram yanjye Davis D official unyandikiyeho twavugana nta kibazo. Asante sana. Urakoze cyane muzukuru duhundi. Musore wa mbere usabye namba. Okay. Nibyo nandi urumva bitanse bihura se nabya ndi namubwira. Ko yakomaze kubona Davis D buri gice cyose cy'abantu afitemo abafana kabisa. Flash TV hello. Hello. Oui, ça va. Urumva abantu baba bari kureba TV batwitse muri sala ari benshi. Hello. Hello. Niwe neza. Niwe. Yego, turavugana nande? Ni Fabrice. Hanyuma Fabrice, Davis D ari hano kugira ngo ubashe ko wamuvugisha. Mbarage kumusuhuza. Nawe ndagusuhuza cyane. Amakuru? Davis D ndamufana we. Urakoze cyane. Ya, ikintu namubwira. No kwihangana kandi kuraje tumure inyuma. Yego, murakoze cyane. Hari umuntu mbaci ntacyo mu telefone wanditse message ati ndi kureba show kuva Davis D yicara hano muri studio ati ntabwo amarira yanjye ari kurekera ndi kureba show yose ndi kurira. Ni ihangane reka twakire telefone ya nyuma ubundi turekure Davis D cyane ko afite izindi gahunda agiye kwerekezamo mu kanya mu minota iri imbere. Fresh TV hello. Nayibaye imfabusa muri ihangana abantu mwese mwagerageje ku murongo wa telefone abari abantu benshi niyo mpamvu telefone sometime gucamo bibi ikibazo hanyuma Davis D amashusho y'indirimbo itarara tugeraho ryari igitekerezo content concept y'iyi video imeze gute amashusho yayo ni amashusho nkeneye numva ngomba kwitondera cyane cyane ko iyi ndirimbo atari yanjye niy'abantu bose muri rusange so mugihe rero nakora ikosa naba nisha indirimbo yabo so nkeneye kwihereza umwanya amashusho nayo nkaza yaho umwanya neza akaza
ahura na message neza ntago nari namenya neza ni ya filime bavuga ko wigeza kuba tubonye byaba byiza itari ba iramutse ibaye movie yego hanyuma twavuze ko tuzagusengera kandi koko twaragusengeye ariko nanone twavuze ko umunsi uzaza nabwo tuzasenga uko turi batatu ninde turi bane alpha mbabarira bro nari nokuyemo ninde ugiye kuyobora irisengesho cyo gushima imana ko umusaza yagarutse alpha ariko mugira isengesho cyose n'abahari umuntu waje tufite fan club y'abafana bawe abafana banje narindi kubitegura ko ngomba gushaka fan club izina runaka ariko bitagomba bazaba amafaranga eh itagomba kugira urisiga nge numva ko nandi mazina y'abahanzi bagenzi banje ma fan club yabo naho ndizera neza ko mfitemo abakunzi so rero ni gushaka izina rizahuza nabari muzindi fan club bazisanga niba ariko ifarasi rizaba rikora bro tujye muri Tanzania dufite umugabo witwa Tembo tukagira yo Simba muri Kongo dufite Tigre haru witwa Chui why not otaba ifarasi nejo tukayibona mu mugongo by the way ufite tatu nziza main thank you muri pose ziragaragara fresh kabisa urumwe mu bahanzi navuga ko mu Rwanda bafite tatu za fresh haru muhanzi ufite tatu nge na waridiyo tuzivuzeho turaseka umunsi umwe tuzamushyira hanze nta kibazo warida ninde ugiye kudusengera tureko umusaza ariko dusengera ariko afata aradusengera white devisi yakambira ubu ngubu amaranga mutima ye ubu ngubu ubu ngubu iyo gusoza ikiganiro amaranga mutima yanjye meze nk'umuntu ufite zahabu umuntu kubura uburenganzira ku bintu byose warusanzwe ntago nari nzi ko ntago natekerezaga uburyo nanamara umunota telefone yanjye itari guca cyakoze nanjye mba numva ikintu cyitwa imbiriti cyarankoronije pe ntago nari nzi ikiganiro kirangira ngo nyifate ntago nari nzi inzira bishobora kuba byanyuramo niyo bayiba nagurinda ko kanya ariko minsi 25 ibyo bintu byose bimaze kubibura nibwo ubona ko freedom ari ikintu cy'agaciro hanyuma mana turagushimiye kuri uyu musore nyagasani twaramusengeye hano mu kiganiro twarapfukanye tuzamura isengesho turavuga ati nyagasani isengesho nirirenga kino gisenge rikakugeraho ukaryumva ukarekura Davis D nyagasani uzamuhe n'indi hiti yaje yitwa itara nyagasani ndagusabenga iyo filimi izaba iri mu rutara zagende neza Davis D amere nk'aba bakobwa mu bwenge bavuga muri Bibiliya hari abakobwa bane amatara yabo atarigeze ashiramo amavuta yaratse kugeza bukeye niyo mpamvu nanjye nkafata ku mavuta musize amavuta nyagasani Davis D genda ukore hit kugeza ubaye umusaza murakoze cyane